Rwanda kandi ntiwibagirwe gukora subscribe kuko kugira ngo amakuru yose n'ibindi biganiro byose bya BTN bije bihita bikugeraho abantu bacikanwe yasisemo cyariho cyane cyane hanyuma muri kubona aka nimero karaho ngo kuri WhatsApp gaherwa n'amazero 3 niyo nimero yacu mushobora kutwandikiraho mukoresheje ubutumwa bugufi cyangwa mukatwandikira kuri WhatsApp ubutumwa tukaza kubunyuza amaso nkuko bisanzwe nyine duhera kuri cut of the day nyuma ya cut of the day tugeze tunyuza amaso muri bwa abantu dutangiranye rero abantu dutangiranye muri mumeze mute chap chap ubundi tugeze tubona kujya mu makuru iriya Nyiragongo niyo story yayo ibyo ngibyo uretse kubabona tubwire ukuntu byagenze aka kanya wowe ahuherereye bimeze bite kugira ngo tutaratangira kuvuga amakuru topic of the day ubundi duce tureba abantu bambere babohereje ubutumwa twagiye kuri cut of the day y'uyu munsi yes cut of the day y'uyu munsi ni amagambo yavuzwe n'uwo mugabo Magandi awageza ati what you do says what most important to you action expresses priorities ibyo ukora nibyo bigaragaza cyangwa bivuga icy'ingenzi kuri wowe ibikorwa bigaragaza priorities bira mu kinyarwanda ni nkuti ni icy'ingenzi cy'ingego yego icy'ingenzi ni kuvuga ngo agaciro gine ikintu wahagaciro yego ni kuvuga ngo ibyo ukora nibyo bigaragaza ubundi mu kinyarwanda cyiza baravuga ngo ibikorwa biruta amagambo so iyo ukoze ubushaka kugaragaza ibyo wakabaye uvuga ni ukuvuga ngo ibyo ukora niba ukora neza nyine bigaragaza ibiri imbere y'ibindi muri wowe ntabwo waza ngo uvuge ngo byose ngo nzabikora nkore ibyiza n'ibibi niba ukora ikintu cyiza muri kano kanya ubwo nyine niyo nicyo ushaka kuvuga hari gihe hari abantu benshi usanga atari byawe ni ngo muzarebe mwumve ibyo mvuga nimuhe hari abantu benshi usanga bari kwitaka cyangwa ari kuvuga ngiye nkora ibi ndarenze muri ibi ariko buriya uburyo bwiza ni ukwicecekera ahubwo ugakora bya bikorwa byawe bizivugira kuruta ya magambo nibyo bizagaragaza icy'ingenzi kuri wowe hanyuma ibikorwa biruta amagambo ibikorwa bigaragaza icy'ingenzi kuri wowe ayo ni amagambo yavuzwe na Mahatma Gandhi umwe mu bantu bakomeye cyane abantu biga ibintu by'amateka muramuzi hanyuma iki cyumweru ntabwo twabura kubwira abantu ugerageze gukora nyine ibyuha agaciro kurusha ibindi kuvuga ngo ibyo uri gukora n'ibyuha agaciro kurusha ibindi byose intangiriro y'icyumweru cyangwa se kuri uyu wa mbere tutangira icyumweru ufite nyine ibikorwa byiza byivugire biruta amagambo kugira ngo ubundi na bya bindi byose uhora wifuza kugeraho byigaragaze apana umunwa avuga ngo umunwa wubaka etaje nta n'isambu ugira so tureke amagambo ahubwo dukore ubundi icyumweru kizagende neza cyane chap chap bwa butumwa bwa chap chap buba bwihuse ari bwinshi ati nasagabaga indirimbo ariko ibi ntabwo nyisoma Jacobine ko waje uri mwiza cyane thank you shano kuri okay hey Eva narimba kumbuye cyane ni Madine usurize Jacobine ikaze thank you so much yes. ati hey abasaza mwambaye neza ni tuwaye ikaze turakunda ni tania hano ibumbogo abantu bari ibumbogo mwese sabasoza ati nawe na Jacobine nawe Ivan ni Leya ndi rubavu turaba kiriye kabisa imitingito idanje pe nenye kuvuga Leya ibumbogo byifashe bite Leya ahira ubavu umutingito bimeze gute mukanya natwe hano twari tubumvise na ninjoro wabaye ego natwe hano biri kugenda bitugeraho hanyuma soma ubundi butumwa bumwe ubundi twigendera tujye mu makuru Tiblo Salama ni Corneille Imasaka peace to Jacobine welcome to the show thank you so much ubutumwa rano uyera muri message nka 40 rwose ntabwo tureka tubaze tubabwira amakuru ubwo butumwa turaza kubugarukaho nyuma hanyuma muri iki cyumweru muri impera z'icyumweru abantu nabonye ari n'ababisabye ngira ngo ni twebwe ba mbere hano twababwiye iyi nkuru
Sibyo Jacobi nitwe ba mbere. Ariko ibintu bimeze kwabwira nyamara mu mutegereze mu kwa gatanu. Nyamara mutegereze mu kwa gatanu murabona igikwe cy'umusaza. Rero ku munsi wo kuwa gatandatu ku itariki ya 2022 nibwo Meddy na Mimi ni MM Kapo. Meddy na Mimi bakoze ubukwe hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bwari ubukwe bwiza cyane bubereye ijisho. Babonye ku ma video cyangwa se ku mafoto bwari ubukwe nyine bwa bundi buba rimwe nyine abari umunsi umwe bagerageje nabo kuwugira umunsi umwe kuko uri special. Kapo nadufashe muri kubibona ku mafoto n'ukuntu bari bifunze hari imipira hano natangiye kubona bikoresha imipira nizo ngo nta gikwe wabonye ubukwe ibintu byo kuvuga ngo nta gikwe ako reka nkubwire muri bari bamwambariye murabona ko bari bambaye neza bya kinyarwanda duhereye ku ruhande rw'ibumoso rw'ibumoso rwa Meddy buriya uko bahagaze gutya uko turi kubareba reka duhere iburyo hari kavuyo K8 ni mu baraperi nawe babiciye bigacika hanyuma bagakurikiraho abandi basore babiri b'inshuti za Meddy babanye nabo hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Tugarutse ku ruhande rw'ibumoso naho ni Emmy. Emmy nawe ni umusore ni umuhanzi w'umunyarwanda nawe buriya nzenze bikunze ubwo yagiye hariya yaravuye i Kigali amaze gukubita ivi hasi buriya nawe hari ukuntu. Ukurikiyeho ni Ganza nawe ni umusore wamenyekanye cyane hano mu Rwanda mu bijyanye no kubyina aza kujya kuba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika abantu bagiye bakurikirana entertainment group yitwaga Six City. Yes niyo Ganza yabyinagamo hirya hagasoza uwitwa Adrien Misigaro nawe n'umwe mu bahanzi beza muri gospel music nawe baba hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika nibo abo nibo bari bambariye Meddy urabona ko byari ibintu bari bameze neza cyane. Nyuma yaho hakurikiyeho n'ibindi birori muri kubibona ko soirée yari imeze bien. Meddy na Mimi barabyinnye buriya rero ngo hari n'indirimbo bakoranye Queen of ariko yari y'ubukwe yari iyo kuzarenda muri ubukwe gusa abonye video bayita Queen of Sheba ni indirimbo bafatikanyije kuririmba Namikaze w'Ishaba yana ibintu byari bimeze neza urabona ko byari ibintu bari bateguye kuko hanyuma hakazo no kuba ari ubukwe bw'umustari biragaragara. Abandi bantu batandukanye hari abandi bahanzi batandukanye bari bitabiriye ubu bukwe by'umwihariko harimo King James wavuye mu Rwanda. Yes mu bavuye mu Rwanda umuhanzi washoboye kujyayo ni King James wenyine ba The Ben bari bahari ba uriya uram type undi wabaga muri ya lebo ya uriya wabaga muri lebo ya The Ben uyu mutipe dukomeze Shafi nawe yari ahari hari aba miss ba Grace Kapo na gire gutya ubundi abantu bari kumwe yes, ni urabona aho ngaho hariya niho habereye ibya mbere gusezerana kuri abari bambaye ubona bya kinyarwanda bimeze fresh urabona ko hari naho hari hadekoye neza hari hameze fresh cyane aho niho byabereye hanyuma ikintu nabonye cy'umwihariko kuri Meddy umwihariko kuri Meddy niwe muhanzi ukoze ubukwe atarigeze nta n'umuntu nigeze numva avuga yibeshya ko bakundanye bikwibona ona Ben na yari yifunze hariya Ben na King James hari ukuntu bari bambaye ikintu igihe bari bambaye ibintu bisa amakoti bo nta masuti yenda gusa ukuntu amabara namwe ikintu cyanejeje rero urabona hari ukuntu abantu iyo bakora ibintu bisa nk'ibihanganye uba wumva
Ego. Uba aba bose ni abahanzi nyarwanda. Amen. Bihari ubukwe bw'umustari kabisa rwose. Byasaga neza cyane. Ikintu cyaje kugaragara nuko the band yaje kuririmba indirimbo bose bakayinjoyinga bose bari bahari yaba mimi gusangara yizi yaba Meddy nawe ugasanga arayizi byabaye ikintu ikimenyetso cyiza cy'ubufatanye kandi ubundi twahoze tubibona twese the band na Meddy ntago bacana waka bimeze bite kuko cyane ko abari iby'abafana abafana babahanganisha abafana nibo babahanganisha ariko ubundi usanze ntiyavugana n'ufana the band ariko bo ugasanga ubwabo kuko bigeze gutangaza ko bavugana tubona n'amavideo Meddy ari kuririmba indirimbo ya the band ati abisa bro wankomye neza urabona ko byari ibintu byiza bitera ishyari ryiza nizere ko uyu mutipe wateze indege avuye i Kigali nawe hari ukuntu bagomba kumusigira igifunguzo kuko Ona yambwiye ndi kubutse ejo cyangwa ejo ndi kubwabaye atari ko se King James buriye nta kuntu yareba hari ukuntu ngo abantu bajya bahurira mu bukwe bagahita baba nta uburiye yabuze umukobwa ntabwo yavira mayo na nasura bateze ndege kuko ubwo buriye byanze bikunze ntago yahura ahubwo kuko ibintu bye hari ukuntu aba yabihisha ukuntu kuko urabizi ko ajya no muri Amerika twarabivugaga ariko nta proof dufite yo kwereka abantu abantu bamwe bakagira ngo turi kubabeshya ngo nuko ntabwo ibintu bya social media urabizi abatuje rwose wagira ngo nta nazibaho ubundi urumva kuvuga ngo uramenye umuntu bari gukundana aba ari ikibazo gikomeye cyane ariko ikingenzi nuko ubukwe bwabaye bwagenze neza King James abaririmbiye ibare uzi kubona abantu bo muri Ethiopia bari kubyina ibare ubona byari ubona bari kubyina Meddy yari kuririmba indirimbo buri wese yaririmbaga bakajya muri mudu bakagafatikanya bakayibyina ukabona ko kuko bwari ubukwe bwiza bubereye ijisho ubundi hari amakuru mfite avuga ko nyuma y'ibi birori byabereye muri Amerika hari ibindi birori bigomba kubera muri Ethiopia iwabo wa Mimi hanyuma hakazaba n'ibindi bizabera i Kigali iwabo wa Meddy bo ntabwo muri ntibazumvise ko ngaba nya Ethiopia bakwa abahungu abahungu ngo abagabo ni ikibazo ntekereza ko nyine ni bya bindi byo gutebya ariko kuko urabona aba bantu ni abastari uretse kuba na hariya uretse kuba baba muri Amerika baba bose bakomoka muri Afrika surumva Meddy iyabo byakabereye mu Rwanda hari abandi bantu benshi bari kubwitabira tutashoboye kubona kimwe n'uko bibera muri Ethiopia hari abandi bantu bo bishitibamimi nabo bari kwitabira benshi batashoboye kuhagera rero niyo mpamvu bivugwa ko bagomba kongera bagakora ibindi birori ko yose ibintu byo dupfuka mu Rwanda covid ntayo niho bari korana korana umuntu wipimishije we wikingije preto wafashe inkingo ebyiri we ari free kuko na King James na King James nawe yabanje kwigufata inkingo hari yabanje kugufata inkingo kugira ngo abone uko yitabira surumva US bo bari free kandi na president wabo yavuze ko mu kwezi kwa karindwi ubundi bagomba kuzaba bari free bizaba byarangiye ibintu bya covid ngayo nguko rero iby'ubukwe bwa Meddy na Mimi turizereka tubifurize kuzagira urugo ruhire bazabyare hungu na koga bazahorana amata ku ruhimbi imigisha yose nyagasani atanga ku muryango reka tuyibifurize ubundi dutegereze turebe n'abandi bazakurikiraho siko bimeze hanyuma dukomeje ku nkuru rero nanone iri kuvugwa mu minsi ishize abantu bose bajya ubwo kubona n'abada ako nje rero imyidagaduro ni myiza usanga n'umuntu utazi na basket ngo akinamo n'abakinnyi bangahe ariko turi njye abayifunze ngo ndi patriot turi patriot tukabona akajugunya ati ntazi rwose n'abakinnyi ntazi niko babita ndi patriot rero ndi wabashije muri groupe hari groupe tubanamo n'abagenzi bacu aravanga ariko ubundi patriot ni club cyane ikipe y'igihugu mbona witwa Steven ndamusuhuza cyane
gukubera ko ubaga nyine n'ubwo utazi kukwiyemera ibintu byubaze gundi patriote ni ikipe y'igihugu cyangwa ni club ko ndikumva abanyarwanda bose ari patriote tri patriote kuko twabwaga ngo ndivuye eh nguko twabandi bivuye rero kuva patriote kuntu bahimbe abagata patriote ni ikipe y'igihugu cyangwa so i patriote rero impamvu twari tuyivuzeho ni umwe mu basore b'abanyamerika baraperi b'abanyamerika witwa Jacob uri kuyikinira muri muri ya marushanwa ya bar ari kubera i Kigali ku munsi wa mbere wabonye ukuntu bahise bamuhereza icumu n'umugabo icumu n'ingabo bra abanyarwanda nabakunda cyane ntabwo batinzamo ntabwo bagitinzamo iyo ukotoye gatoya bahita eba kuko abantu bumvaga ko ari umunyamerika kandi tuzi ko basket ahantu umunyamerika kuri basket tuzwi ari umuntu urenze no abantu expectinga ko ari gukora ibintu bitangaje ageze mu kibuga match yose irangira atsinze amanota 3 bahita avuga ati aha bari guhamiriza bamukubita icumu n'ingabo ati hamiriza n'ubundi ntiyare rero uyu mtipe sibye kuba ari gukinira patriote muri basket ariko ubusanzwe ni umuraperi ukomeye ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika rero hari umusore w'umunyarwanda witwa Mazimaka Prime nawe ni umuraperi ni umuraperi mwiza yes ni kumubona ni umuraperi mwiza abantu benshi ntabwo bamuzi kuko Prime ye ari amaze igihe muri uyu muziki ariko ntabwo ajya aririmba mu Kinyarwanda ayimba mu Cyongereza kuzamura mu itangazamakuru ni gake cyane gashoboka we yikorera imiziki we akayishyira hariya hanze akituriza cyane guhura rwose n'umenyeho ari we keretse umuzi ni nyine ni ba bantu bakurikirana entertainment in deep nibo bamuzi cyane gusa ni imwe mu mpano dufite ikomeye abantu bajye kureba kuri ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube mugeho mwandike Prime Mazimaka muraza kumubona uyu mtipe rero yagize atya yandikira uriya Jay Cole uri gukina muri bar amwandikira ibaruwa ariko iyo baruwa ntabwo yamwandikiye ngo arafata arandika yabikoze mu buryo bwa gihanze hari indirimbo yuyu Jay Cole Prime yasubiyemo mu kuyisubiramo niho yanyujije bwa butumwa avuga ko yamugenye akoresha beat ndetse na melody ariko amagambo araye amuri ku mutima avuga ati ubu ni ubutumwa nageneye uriya mutipe kuko nari nsanzwe mufana kandi akaba ari i Kigali nubwo ari i Kigali kumubona ntago byoroshye aravuga ati byibuze n'inkuru y'indirimbo byanze kubaho yicaye ari muri lokale ashobora guhita ajya kuri YouTube akaba yayumva na media gutya turi kubivuga ushobora kuvuga ati uyu muntu uri gutuma abaga rubangarukaho ninde ni muntu ki bigatuma iyo ndirimbo imugeraho so twagerageje gushaka ukuntu twavugisha Prime ariko ntago byadukundiye ikibazo cy'ama network ariko muri iyi minsi turaza kumushaka kugira ngo atubwire byimbitse kuri ubutumwa yageneye Jayco none ni umuraperi usanzwe muri Amerika ebana arakubitsa fo ni wa mama yes Prime rero turaza kumushaka muri iki cyumweru ntago kizarangira tutamubonye atubwire kuri ubu butumwa yageneye Jayco twite twikomereza ku nkuru ubundi twite tunyuza amaso mu butumwa bwanyu muratubwira uko byifashe by'umwihariko abantu b'i Rubavu indi nkuru tugiye gusorezaho murabizi ko ni muri iki cyumweru ku itariki ya 27 n'iya 28 perezida w'igihugu cy'ubufaransa azakorera uruzinduko i Kigali Emmanuel Macron azaba His Excellence Paul Kagame yagiye mu nama hari mu France mu cyumweru gishize rero abaye yahindukira kuza nawe gusura u Rwanda cyane ko ari inshuro ya mbere agiye kugera mu gihugu cyacu cy'u Rwanda nyine ku mpamvu zo gusurego bwo gusura akazi no kuza no gukongera gutsura umubano kongera kuzamura umubano ibihugu byombi nyuma y'uko rero byagiye bivugwa ubu ngubu hakaba hazwi itariki hakaba hamenyekanye n'abazamuherekeza muri uru rugendo ariko akaba ariwe wabahisemo Macron akabahitamo bitewe ni
n'amasano bafitanye n'ibihugu byombi. Kuvuga ngo ari isano umwe bafitanye n'igihugu cyacu cy'u Rwanda ni n'Ubufaransa. Kuvuga ngo abo bakobwa cyangwa se abategarugori bazamuherekeza bazaba bari kumwe nawe hari impamvu yabatoranyije. Yego, ni inkuru dukesha ikinyamakuru cyitwa Le Journal de Dimanche. Le Journal de Dimanche cyahari mu Faransa nicyo cyatangaje ko muri uru ruzinduko Emmanuel Macron agiye gukorera i Kigali azaba aherekejwe n'abari n'abategarugori batatu. Harimo Sonia Rola, ni Miss France wa bibiri n'umunyarwandakazi wambitswe ikamba. Yavukiye mu Rwanda nahakuriye mu myaka mike yagiye. Anafite n'umubyeyi umwe w'umunyarwanda n'undi w'umufaransa. Nguwo muramubona uwitonze Sonia Rola. Yigeze kuza muri Miss Rwanda. Yego, yigeze yabaye mu judge muri Miss Rwanda ya iriya yatoye Yego, nibwo yabaye mu judge muri Miss Rwanda. Uyu mukobwa anakunze no kuba ari i Kigali akenshi, anafite na fondation ifasha cyangwa umuryango ufasha abana baba bagize ibibazo bya genocide, bagezweho ingaruka za genocide. Ari muri bibiri. Yego, ari muri bibiri ubwo yambikoga ikamba rya Miss France. Niwe mwirabura, wa mbere wari wambitswe iri kamba. Itaba n'umunyarwandakazi. By'umwihariko itaba n'umunyarwandakazi. Ibintu abantu bumvaga bidashoboka, abantu bumvaga ari ibintu bitabaho. Gute ushobora kuba uri umwirabura kazi ukaza ugafata ikamba rya Miss France. Yes, hanyuma usibye uyu Sonia Rola, Perezida Macron kandi ngazaba herekejwe n'umukobwa witwa Annick Kaitesi Josana. Uyu ngo yarokotse genocide yakorewe abatutsi 1994, ni ukuvuga ngo nawe azamufasha muri urwo ruzinduko cyangwa se muri urwo rugendo azaba aje gusura igihugu cyacu cy'u Rwanda. Yego, usanzwe aba mu Bufaransa, abakobwa bose baba bari mu Bufaransa. Kuvuga ngo yatoranyije abantu bafite iki aho bahuriye n'u Rwanda kandi bafite n'aho bahuriye n'u Bufaransa. Kuvuga ngo bafite ubwenegihugu bubiri. Yego, ni abanyarwanda bakaba n'abafaransa, ariko nanone bagomba kuba bafite amazina. Sobanukiwe. Bagomba kuba bafite amazina. Harimo uyu Annick Kaitesi Josana, hakaza n'undi witwa Scholastique Mukasonga. Scholastique Mukasonga akaba asanzwe ari umwanditsi w'ibitabo nawe uba hariya mu gihugu cy'u Bufaransa. Abo bari n'abategarugori uko ari batatu nibo biteganyijwe ko yego niwe Scholastique. Nawe akaba abara mu Faransa, nibo biteganyijwe ko bazaza baherekeje Emmanuel Macron mu gikorwa cya mbere Macron azakora i Kigali. Ni ugusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Nicyo gikorwa cya mbere azaheraho mbere y'ibindi byose. Yego. Ubwo reka tumuhe ikaze, nk'uko bisanzwe abanyarwanda kwakira neza abashyitsi ni umuco wacu, nawe turizera ko tuzamwakira neza akanasubirayo yishimye. Ya masaha sasa arageze, ya minota myiza yo kunyuza amaso mu butumwa n'utubwira uko byifashe. Reka mpere ku muntu wari wanditse kare ati murabo neza, nitwa Alois from Gasabo Umbogo BTN, ndabemera ariko ni mume mereye umukobwa akoresha kuri sasa nikundiye murakoze. Yarandika ati mwirengagije message ariko ntago twayirengagije, nuko iminota yo kuzisoma yari itarangiye. Na Jacobin Kasi kuri Instagram undi wandika ka DM ndahita nyiguhereza ati mwaramutse neza, turabakunda cyane, mbakurikiye ndi Gashyekero, ndi di ni di na Eva. Okay, anje kuri message zisanzwe abantu banditse kare, nyine nsoma ubutumwa bugufi bwihuse. Ati salama Eva, mwaduhaye makuru ya Safi Madiba. Safi Madiba turayabashakira, turi hafi kuyabona. Gusa indirimbo iri hafi, indirimbo iri hafi, nta nubwo nawe yagaragaye mu bukwe bwa Meddy. Ati ni vyete niyo saba irusizi mutugeze ubukwe bwa Meddy ko bwagenze ngira ngo wa bubonye.
ati Morning Jack na Ivan ndabakunda ni umurerwa inyamata murasa neza cyane. Urakoze cyane umurerwa. Rapist Jacobin. Oh, asante sana. Ati bro, okay. Mwaramutse ni Flora igikono ndabakunda cyane gusa muracyeye. Sinagenda ntari kocora tudiri kucura. Ibyo uri kocora. Ah, thank you so much. Ati hey ni Kadete Kuruyenzi tubaye ikaze mu biganiro byanyu turabikunda. Thanks. Urakoze cyane. You're welcome. Zari yabanje Kosti Gisenyi Mitingito ni danje kabisa gusa. Neza kandi turabakunda cyane. Yes, abantu b'Irubavu na hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Goma nyaboneka no gukomeza kubasengera. Kandi namwe mugerageza kwitwararika kuko umutingito wo urahari kabisa. Ati mwiriye mute twiriwe fresh Ivan ngenda himana Juma izaza tsuriza Jacobine murakeye gusa ndabemera cyane natwe turabemera jindani ti Jacobonda kwemera ni wa muntu banyamira. Arose y'inyamirambo ndabasoje. Ya muntu w'inyamirambo. Ah muntu w'inyamirambo ubwo nta kumenye ati ni Malachi cyicukiro mbira ondadati. Y'ibujumbura amakuru y'ibujumbura twimye baza by time flows future ndo irashimishe ntabwo amakuru y'ibujumbura twayabimye uko bimeze nuko buri update zabo kuzibona biba bigoranye imwe na rimwe ahubwo ubaye ari huba ubaye ari huba wajuduha update ati Ivan wambaye neza ndagukunda cyane nizere ko wagize weekend nziza urakoze cyane Jacobine and Judith Karongi turagukunda Judith urakoze cyane Karongi abantu bikarongi bumeze mute aho ngaho za mugonero igishita kuri ngoma hose hose ati bonjour Jacobine ndashaka kugusaba kumunza n'abakora film umuntu yakwandika n'undi kuri ya nimero ya uryo bwa mamara. Yes, nuguvuga ngo najye kujya kuri Facebook ushake page yitwa Amamara Showtime hanyuma utwandikire message ubwo tuzakurebera. Ngo nundi wandika message ubwo tuzavugana nacyo. Yego. Ati mwaramutse nitwa bera bose ndero bavuhana imitingito ni hatara abantu bari Rubavu. Mukomeze mumere neza. Yaboneka nitwararike ntago byoroshye. Aho nitangazo rya leta rivuga ko timuhumure twenda tubabwira uko bimeze ko. Yego, updates ziri gusohoka uko uko situation iri kugenda ihinduka, updates ziri kuba zihari. Igihe hari gusa nuko musabwa kwitwararika mukubahiriza amabwiriza abayobozi bari gutanga kuko ubuyobozi bw'akarere hari Rubavu ntago buryamye nabo barahari kugira ngo bakomeze andika ngo akaba babeshye kabera kwere ngo nyiragongo ntago izi corona corona virus ntago izi birunga eh ntago izi birunga ngo mugume mu ngo zanyu uzabasanga ariko turakomeza dukurikize amabwiriza ati mwiriwe ndabakunda cyane hundi ibiganiro byanyu se Meddy azaba mu Rwanda ubukwe bwe bwari bwiza ni Jocelyn Rusumo ntabwo nta makuru aho guturaho ntabwo kuko na cyane kuko kwanza Mimi afite ubwenegihugu bwa Amerika na Ethiopia so Meddy rero nawe ntabwo twakwemeza neza nimba yaramaze kubona ubwenegihugu bwa Amerika ariko igihe hari nuko hari ariho bakorera so urumva nimba ariho bakorera kugira ngo baze gutura inaha ntabwo byoroshye buriya ariko nabwo nitubimenya hano ni wabo nta kibazo ubwo tuzayibabwira. So ngati none se biri kugera nijoro rwose bakadukomangira ngo nidusohoke rwose pe mitingito ni myinshi cyane ariko ikirunga cyatuje abahongomani batashye ngaye nguko ni Leia. Yes, nubwo batashye ariko nyine mukomeze mwubahiriza amabwiriza nibyo twari turi kubabwira mukomeze mwubahiriza amabwiriza kuko nimba umutingito uri kutugeraho natwe hano i Kigali bishatse kuvuga ko ikirunga cyatuje ariko ntabwo birakonfirma ko byarangiye so mukomeze rero mwitwararike nimba babwiye musohoke mu mazu mu byumve twabonye hari n'amazu yatangiye gusenyuka mukanye muraje mu bikurikire mu makuru yacu hano kuri BTN baraza kubabwira uko bimeze kadusome inkuru ya nyuma kugira ngo nubundi niba ubutumwa bugufi kugira ngo inkuru umuze kuzikurikirana neza ati hi bavandi Meddy na Mimi bari baberewe cyane nishimiye ubufatanye afitanye na bagenzi be akomereza aho turabemera BTN imbere cyane ni
MC Dizzo hejuru. Ati hanyuma abantu bose ba tubwiye ko twambaye neza baduhaye ikaze mwakoze rwose rwose cyane. Hari abari umuntu witwa Liliane mu Bugesera ati ntimugende mutansuje Liliane, turizera ko umeze neza, ukomeze gubwe neza. Ndabasuje wowe aho uri hose, uri gukurikira BTN TV, aho uri kwirebera hose, ndagusuje kandi ndakubwira ngo ukomeze umere neza. Umere neza, ukomeze gukurikirana ibi biju nawe aho ku Muhima West, ndizera ko mumeze neza cyane. Hanyuma show busy trend nakagaruka naho ku munsi wejo mutangire icyumweru kibabere cyiza. Reka dushimire na team yadufatanyije yadufashije kugira ngo ikiganiro kibagereho fresh cyane, harimo Irene Ismail ndetse na Jeff. Mwakoze cyane. Hanyuma namwe twabanye, mwakoze, mukomeze munogerwe na gahunda za BTN TV. Mukanyagiye gukurikiraho amakuru, muramenye uko byifashe ku bijyanye n'abantu batiri Rubavu by'umwihariko. Ciao ciao.